Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Uwizeyimana Evode, ndi umusenateri ariko ntabwo ndimo bamaze kurahira. Njyewe indahiro yanjye nayikoze muri 2020 iracyari valide kugera next October 2025. Aba rero nsabye ijambo, ntashaka kwiyamamariza uyu mwanya. Nashaka kwamamaza umugore witwa Sori na Nyirahabimana. Jyewe mumvane kuri screen mubari we mushyiraho, ari hano imbere yanjye rwose ba niba bishobokamo. Sori na Nyirahabimana ngira ngo nshatse ubu n'uwashaka nagarukira aha, ariko ni umugore umutegarugori nzi kuva mu myaka ya za 90. Kwamamaza umuntu umaze imyaka 34-35 umuzi ntabwo bigoye. Ni umuntu wize amategeko, ntabwo ndi bujye muri CVA detailed kuko iri muri public domain, ntabwo ndi bubitindeho byo. Mu mirimo myinshi yakoze igaragaza ubunararibonye bwe, yabaye mu miryango itegamiye kuri leta, civil society, yabaye nko mu muryango witwa Haguruka ukora cyane ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'abagore n'abana. Yabaye muri kabineti muri za minisiteri zitandukanye mu nshingano muzi nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Kandi uko mbazi, ntabwo mwakorana n'umuntu udasobanutse, ntibishoboka. Niyo aharaye uyu munsi ntaharare ejo ntabwo bikunda. Ariko yahagarariye u Rwanda Geneva ku rwego rwa ambasaderi, ndetse abona icyo gihe akaba at the same time akaba yari na permanent representative muri UN, ari amashami y'umuryango w'abibumbye akorera Geneva. Muri izo nshingano zose akaba yaragiye azitwaramo neza, ndetse nkiri muri kabineti tukaba twaranakoranye, twajyaga duhura muri za cluster mu rwego rwo gukorana. Ni umuntu uzi gutega amatwi, ni umuntu ujya inama, ni umuntu jesi nigeze mubona arakaye. Njyewe hari ubwo byageragamo nkarakara turimo gukorana, ariko we sindabona arakaye. Niyo twabaga tutumvikanye, yaravugaga ati dushobora kuba tunaniwe, reka tuzagaruka ejo dukomeze iyi ngingo ubu gake mu gitondo. Byakemutse, ibintu byose biri ku murongo, ariko wenda abantu bari bananiwemo. Nibaza rero ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yanabaye mu nshingano za nyuma State Minister for Constitutional and Legal Affairs, inshingano yansimbuyemo, ndetse nyuma yaho twakomeje no kuvugana tureba ibyo naba narasize biri pending. Ni umuntu uzi gutega amatwi, akajya inama, humbleness icyo nkimuziho. Ngira ngo rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo narangirizaho, sorry na ni inkotanyi cyane, ariko ntabwo mvuze ngo ni inkotanyi kazi kuko nta kinyarwanda kirimo, nta n'icyo byaba bivuze. Ni inkotanyi cyane, nicyo muziho. Nibaza yuko rero uyu mwanya wo kuba vice perezida wa sena ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma uhura neza ni n'ubunararibonye bwe, n'ibyo yize, n'izindi nshingano yarangije neza. Abansaba bagenzi banjye rero ko twamuhundaga za amajwi tukamutora, kuko nta n'ukundi byagenda. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amayeri y'ikinyabupfura cyangwa ikinyabupfura mu mayeri. Evode yabanje yamamaza Sorina, arabanza twese aducura oxygen umwanya twayasobanura. Njye nabirebaga ko nta wundi uri bu yatorewe aho ngaho, nta wundi wajyaga kwiyamamaza cyangwa kwamamaza undi wo mwanya. Ubutaha ngira ngo hari abenshi biza ayo mahere, ubwo muzibuke kubikoresha. Reka nshimire perezida wa sena n'aba vice perezida. Ibindi bijyanye n'imihanda tujye tubona hano muri park aha muri uyu mutwe w'abadepite bivugwa buri munsi, hari n'ibyo natwe twibonera. Haravugwa imihanda isondekwa, batubwiye umubare w'imihanda yakozwe ariko yakozwe ku
kiriya kigero ubuziranenge bwayo bwaba buri ku kiriya gipimo simbizi hariyo twagiye tubona ikorwa mu gace bayibomo Yesu bwa mbere tubiganira n'abaministre babishinzwe abo muri RTDA n'abandi ndetse no mu mujyi wa Kigali rimwe igisubizo kikaba kutubwira ngo ariko uyu muhanda ngo natwe tuzi ko ufite ibibazo ngo nta nubwo turawakira officially ngo ntiturawakira ntimurawakira ariko urakoreshwa uragendaho n'amafaranga rimwe bakatubwira ngo ariko uyu muhanda ngo ni kurance ni nkaho batubwiye ngo nubwo byaba bikoze nabi n'iby'ubuntu nta kibazo njye ni ukubyumva ariko tukavuga ngo ubundi nanone tukabona imihanda ni mito urahura n'umuntu rwose uga retroviseri zigakoranaho twagira ngo ni imihanda ya kera ariko turabibona no muri imihanda mishya irimo gukorwa ibipimo standard ni izihe ntabwo ndi engineer ntabwo ari njye wize ibintu by'imihanda nyakuwa PM nashaka kubaza hanyuma nyine muri ibyo by'imihanda ukareba ibyapa mu muhanda harahubona icyapa cya 80 cyangwa icya 60 ntumenyeho kirangirira ngo winjire mu kindi cyangwa se icyapa cya 80 kigakurikirwa n'icya 60 ntabwo imodoka ifite amafaranga y'imbwa buriya cyangwa bikunda niba imodoka iri muri 80 iyo uvuye mu cyapa cya 80 winjira mu cya 60 ibyo bintu mwese mutwara imodoka ibyo bintu byica brake pad byica ama plaquette ahandi twagiye tubona mu bihugu namwe mwabaye munye ko wa PM hagati y'icyapa cya 60 n'icya 80 bashyiramo icyapa cya 70 noneho bagashyiramo marge d'erreur ku buryo umuntu waba ari muri 70 aba atararenze umuvuduko hano rero icyapa urava muri 80 ukurikiranye na 60 inyuma y'icyapa cya 80 hari kamera y'umupolisi iri mu mateke cyangwa mu gihuru kamera niyo ntikwiye kuba mu gihuru cyangwa mu masaka ntabwo bishoboka kuko turabibona kenshi kuko kamera akamaro kayo ni ugukumira impanuka ntabwo ibyaha kamera ntabwo ari source of income no ikwiye kujya ahantu hagaragara turashimira polisi kuko bashyizeho ibyapa bibwira abantu ko kamera ihari kamera head ariko ibyo biri kuri za kamera ziri fixed hari ikindi kijyanye n'ababyeyi hari aho twagiye tubona ukabona umuntu ufite abana barindwi barimo abana bane b'abakobwa uba mu kazu kamwe k'icyumba kimwe na salo ukibaza niba we n'umugore we ibyo bintu batabikora abana babyumva cyangwa bari hafi aho ku buryo abana nabo bagira amatsiko yo kuvumbura ibyo bintu ababyeyi babo baba barimo ibyo byagiye bigaragara ahantu henshi bigenda byigaragaza kuri ibyo by'imikoreshereze y'ikoranabuhanga mbigarutseho murebe kuri YouTube urafungura ugahita ubona abantu bigisha uko imibonano mpuzabitsina ikorwa uko babigenza deposition sexuelle izihuta izinyaruka ibi bintu turabikunda